Cucu. Ngira umuntu wajyanye papa nene kuba bijyanye. Ase watanze ibikoresho. Papa wanditse. Papa ibikoresho byanjye biri he? Edi watanze ibikoresho by'abandi. Barumwiza kwiranda hano kurano wagicuma. None se papa. Ariko papa nawe bawaza. Kandi reka nkubwire. Kazanye ukiherera wamaye. Umuhi. Konezi pasi. Ariko kuva cyane umuntu w'imbwa kwaratanga mu kimita nzigabanye. Mweho gake waje. Banzu kuri bino bintu byose ngo nabikuye. Urama. Kandi nabirabira hari umuntu byose wabikuye. Uri kumva? Kandi bira bintu bikuye kandi none ngiye kwinyara. Ubona ndi bunyare. Sigaye ujya kugura agacupa kwa mbonye isuka kanywa wenyine. Kazu kanyima ntabwo ujye umenya ko ndi umuhungu wawe rega amaze gukura papa. Ase mucamanza gukura. Mucamanza. Komera mu mwana. Komera cyane. Uraho. Umuhungu wawe dore arakuze niwe. Nabaye umugabo mureba. Wo kugira akarongora. Are cyane yanzira twakoreshaga tugikukanga guhiga amafaranga. Niko. Nawe rwose aracyari wawonde n'ujye ugira dore n'uko Imana ahubwo mukomeye. Niko none se amaye. Ubuse kare kakirimora. Nujya kugiye gukora. Sisi wajya ku musaraba. Ntabwo naguye ngende ukondora ibintu byose mbona ubigejeje ubirangije. Nawe naguba watumye. Gira yewe. Kuko umubyeyi yagize gutya ugasanga ari hekuye. None bari mu biki? Abayatara nasomya mu mwanya wiwe. Urucucu ruzi ko ubundi umwana utagira imyaka 10 nanemerewe kunywa ibi bintu koko. Mujye mubabwira. Numva ko gacyaye niko. Naho ubundi rero buriya ku bintu by'imirimo. Nuko umwana kunyana yigira ikigoni. Yeragena hano no mu kibaya. Muri koperative nkabwira ati umwana wanjye azi gukora mu murimo makoro. Sinkuzi se ndakuzi rwose. Rata papa dono. Ndakuzi rwose. Papa dono. Kura nibyo. Wazandangiye akazi mu kibaya. Mumeze nabe nyabona. Utaragera hangaho mu makotari wakwisha. Mu kwisha no kunyuza imbere. Uri kuribona we koko. Izo uri kuribona koko. Ufite utakuniga umuhe. Cyane yo gukorera. Ubizi. Uramenye. Oya nta kibazo rwose. Oya reka nkufati. Ndakuzi burago. Wanjye kutahuza igisonye n'ibiti. Digeze kandi ahangaha durabona. Oya nacyo. Urabona? Ureka nkwareke. Urabona wifatiye. Ntabwo najya menya ngo kubira. Ariko cyangwa se gukora harabura waharanye. Akuntu namera gutya gaterekaho. Tereka. Cyangwa se reka nkwereke. Ibyo nyumvira ibyajyanye. Yego. Kandi abana yewe. Kurura yewe ariko reka mfate gutya. Wowe waba ukorera bino biti ngamufatira nawe aho se papa wewe. Rekera aho yewe rekera. Wowe kubwenga. Imyaka ntago urayigeza. Uri kumva? Imyaka wari wayigeza wowe. Yo gusoma ku gacuma nkaka ngako. Uracyagira inyengo cyakoze. Buri jaye buri. Ongera wihumurize. Wihumurize ntago nkubwengo. Wihumurize wumva papa bo. Kunyima akajya kugaburira ibyo bigabo. Ibyo rero uko byumva kunje ku kintu cy'intaru. Anyiri wamara cyagira inyengo. Nuburi kw'Imana. Ariko reka tukamaremo nibiba ngombwa. Turi kuno haboneka nakandi nese urumva wowe maramagaki. Haboneka nakandi. Ukamenya neza ko ngiye uriya. Buri gwa risubira. Niba ngusomeje intama imwe ubwo ntutanga. Oya sero oya sinyakuze. Mucama. Zikoko. Wenda reka nkwereke. Sibyo? Nunzi se. Reka tugende tugere ku kabari nawe ugure. Numara kugura tukamaremo. Nyina ahitanyirane. Tukamaremo. Nyina tangusomya kuri yanjye. Oya bitwaye iki? Bitwaye burira he ni yanjye. Ariko se none migogo we mukwega ntumuzi. Uriya muhororo usiga. Aho hantu kahakonda hakarangira. Bya bintu ngende nsanga wageze imuhira kandi nagusize mu murima. Ukabona? Mureke. Kandi kwibuka nazira hino zihindu. Erashe twigende. Uguragura kangahe. Ase papa wamaye basi. Umwanya wongera erega n'ubundi jewe. Ukuntu bimeze. Nje kukureba ukuntu mu kibina bagize gucya babara. Ukagira ngo bayaguhaye guta amafaranga araba. Mu kibina. Oya ngwino. Kashana mwere. Fata nkwereke. Ngo urebe ko ngiye n'amafaranga yawe ngiye nyishimiye. Ndakuvunura. Mushaka. Amafaranga urayafite. Takimbwa yawe nari naguyumva. Muze twigende. Nakubwiye ngo komeza ubyare, komeza ubyirure. Komeza ubyirure.
ariko se papa Ukomeza ubyina. papa se umaye nkanywaho gakeya ko nubizi no mu rugo nta biryo bari wabi Kora. papa nawe aba yasakuje reka nyizirike nubwo n'ubundi arizi ivamo inzoga akayinywana biriya bigabo wenyine si buri kintu kitari gufunga haje kwigira ibintu byose anuka anukiye rimwe na rimwe chéri chouchou be amakuru se ni neza kuri gusa nabi papa se ko bayangiranye mu kazi akirwa nzengurutsa mu nsina ziwe nikubita hasi ambwira ngo nindyamane n'imiyenzi yiwe chéri none se umeze gute shameze neza ahubwo nagushaka gushuna nashaka ko bibiri mukoresha telefone urashaka bibiri yapfuye katurebe ariko ndashaka kuziba niyo screen ubona ko ndashaka kuziba papa amafaranga ayashyira mu nguni mu ikote nkakugurira igitelefone nabonye kinini gurama 5 bitanu se ko nayo mfite bayikoresha nkangahe haryo ubwo bagira gutya ariko ubu ngiye wazaretse ukangurira agatelefone gatoya wewe banze unkoreshereze iyi ngiyi reka ntacyo urashaka ni bibiri sheri ntago ari menshi ariko nandengerejeho nta kibazo oya uri sheri wanjye nkunda makabizo nagukojeje ase sheri uri kunyiba nawe none se ubwo koza aho ndahita nkubwira ukuntu birahita bigenda banze uyame uranze banze uyame anye ndivu asuwaye none se wakozaho reka ndagushakira ikindi gihumbi nimugoroba ngiye guhita njya gushaka igihumbi nese uko ndagenda mbwira umuntu yikora ngo ngiye gushaka igihumbi ese sheri wanyumvise reba nta yandi mafaranga nsigaranyemo nigenda uyibe handi wavuye oya papa yajyanye agiye mu kabari wowe tuza fata kino kino gihumbi urumva ari buyagaruka utifashe nataza no kugenda mushiki wanjye akakiyo uzi ukuntu anyima nawe wowe kijyane ndahita ngishaka ikindi ndakiguha nimugoroba sibyo ugende ukibi nimugoroba ndarara nguhaye iki si bibiri ushaka sheri ndagukunda narenzaho nta kibazo ubu nuko nsa nawe uba wanamobera ariko nta kibazo uramobera nimugoroba ninyiza se ubwo numbeshye ninyiza nuramobera niza n'igihumbi uramobera yego papa ndamwiba we Edi reka nkubwire nizere ko watetse Edi ngiye nizere ko watetse nizere ko ngewe watetse ibintu uri kumbyinaho ntabwo mbizi umuntu aba yiruye mu kazi ukabyuka ubyina aha ngawe nta kintu wakora wagiye uza ugasanga mudu umuntu arimo nawe ukabyuka yanda mwana tukabanya watetse iki hano mu rugo banza aho pese sinzi mbona ariko zina uretse gatoya reba sha ji yanjye yose wayinyweye turayigura dore izina ry'Imana ji yari impano yagiye wese ntabwo wagiye uyinyweye zibaho ngaho kugusiga ngaho karamuko katuze n'igikombe ni kuri murazi utakuriza ngo nayinyweye Bone impamvu kari kwibyinisha uribyinisha na ji yanjye waramutse unwara amafaranga wayo washya ngo nawe urumva shaka uretse uzabona abo bawe uretse kwishinyikisha aho ngaho reba ye uzangira utese reka papa dahari nibasize zinye bayikora nese uko mbona usore ibintu bijyanye birakureba se so si ibintu bijyanye ntabwo bikureba mu amahoro so ibintu bijyanye amaze kunywera ji yanjye siba ntabwo yamenetse hariya sundi ngewe urimo uranambeshyera ibyo bintu bijyanye ngegera ndakwiyamye ndekuzwa ndakurega kuri papa ugenda uvuge ubwo ugiye kubigurisha ngeze ndagusenga ejo ntabwo wagurishije wowe si bushize ko wagurishije yasuka bakuye ngeze ngeze nyigurisha ziba ngewe sije ni wowe nubijyana ndakurega
ndakugurira biswi rero. Biswi yonyine ngenda. Ese ngiye niwanyweye na ji yanjye. Nese undi ngi baraguha uyu munsi ejo ntabwo yamenetse. Wowe ndakugurira biswi. Tugiye kubigurira. Papa nawe baza mubwiye ko nabizanye umuhoro none. Nzanye kumbitira nzabivuga. Ntakubaza umuhoro mubwiye ko nawuza. Usko na undi muhoro papa kigira none. Nisi ni uretse. Genda sha. Ko ndakurega se. Awa maya amahoro kareka kunsakuriza. Ndakurega. Cyanda. Sose wabigaruye. Fish. Sha, man. Ni good. Sha, nese kumagaritse man. Ahubwo wowe ndakubonaga wiruka nko twe ndakunduka. Ningiye kwara gucuku. Urabona uriya mugabo uri hara ku kiseta yo ku ruhande None singi bigiye kubikoresha. Oya yagiye kubigura. Ushaka amafaranga? Neza urabona mani ibi bintu byikoreye. Ziboro se wazimaye bazigura. Urazigura se? Nakase? Byose ibingibi. Serious? Gusenye wowe papa mu bitike. Mani, ziboro se twani mwakoresha. Mani wowe ma amafaranga ureke Banza nyine. Ubu ni ngura ntangaro. Ingaru se ziteye gute? Ingaru zateye. Umuhoro nawe utora gute? Ndi kubyumva reka twumvikane. Mbese ushaka ngo Bitayitanga. nka data. Kutu tunose. Uyu muhoro Uyu muhoro bwawonye nugura ngahe? ndagwase saniyo. Igira reka mbanze nyare. Papure tumva ibihumbi 4. Ibyo ntago binde. Ubu nsibyo wibye. Mani niba rero usangiye kunsebereza ibintu byanje mbimereze Icyo ushaka se amafaranga. Nizo utangiye kubisebya. Okay, ngarika tukumvikana rwose. Niba ufite gahunda mbona. Ako iyi ni ene suri guci. Neza nigende. Ko wahagaze ku Ko mafaranga. nawe wabikuza. Nyine nabikunze ariko Turagura. Nikimara kubifata ukabyanga. Yisetse nyine ndarumva ko Nyishyura nyine. umva se. Umva nshashwe tuvuga byiza. Ntari. Wowe turagura nakubonye. Sasa suramanga ariko ngewe mu bintu turumvikana niba ukiri mu buseksa. Iyi ngiyi ntabwo ari ihene uri gucira sibyo? Uramanga. Nyine izi ni injyamani banza wemere ko ari injyamani. Ndi kwihuta cyane. Okay. Turagura. Giye kukwita Rero. Uko wizana isi uri gukina n'amafaranga. Reka mubwire motara tunabigomba. Tega amatwi Ubona wowe. nyine vuga papa. Ntugafate ibintu by'umuntu. Hari ahantu ngiye mani nyine. Nyine ntugafate ibintu by'umuntu ngo bipfobye. Ntabwo nabipobeje izi ni injyamani. Kuri kunkanga. Utanabikora gusa. Abundi muri ushanga babifatira ijyana. Undi si amafaranga naguha. Bakista wanjye. Umva nane Reka umva nigendere, ukereka man. twumvikane. Ariko nawe ntugafunge umutwe gutya. Umva mu by'amafaranga ngiye kuguha nta bintu sibyo? Kandi ntayabyo. Uri gushyiraho sex ubuntu cyane. Ufite gahunda? Cyangwa nimba utemenye. Wenda man keretse ugize 2 tu. Ngajyana na bori zawe. Se igihumbi. Umva se sister. Kumamagara se kandi amafaranga wayanze. Mbitekerejeho ubundi uri umuntu nyine n'ubundi twanahurira muri quartier kandi ukaba wana. Kibazo wiguragura tukaba twicungira ushaka. Injyamani zawe wazinye icyata. Ubundi se kare kose biraga. Se kuba ufite umushira. Reka nyine. Ubu abantu banamukorana mute. Ahubwo wowe wayiho. Cyane igendere. Harya we nanga. Kwikoresha cyata cyane ibintu. Akira si yuzuye. Se kutayafata ni. Ajya mu ntabwo yashaka. Ubundi se neza ngari. Sawa nari. Nanga ruzimo nta kibazo kabisa. Ntabwo mbyumva. Masira nuko nguko usanga umubyeyi yica umwana abantu bakabigira ikibazo. Kandi abana bamunaniye. Nende sohoka hano. Genda mukirwe mu ntesho umugwa. Nende somaro nigire mu muri. Aha ibyo birimo bimbaza. None nibaze mbana hano nani? Ntabwo rero tubana. Sose yarabigurishije. Agurisha ibiki? Umuhoro wawe. Ibintu uri kumbwira wizi neza cyangwa uri murakina. Kandi bakangubwira ati ntimuko Ndabizi neza. Sose yarawugurishije. Yese sinabiboneye awusohora mu nzu. Sositene wagicumaho. Sositene. Karame papa ako Karamira hari imineke muranyima. Karyo muri. Ariko papa ibyo bintu ntabwo biba ari byiza. Kwifata mu karya imineke cyangwa wowe na Edi ngiye mumaze kumfata nkaho natari umwana wanjye. Musige murya imineke mwenyine. Nta kintu mvuze hano papa yego. Nari bisha. Nta kibazo. Iki? Nta bikoresho nagurishije. Ntuse kumpeshera. Wowe narakubonye. Nyine wibivuga mburanira nyine mburanira.
hari wenda ushobora kuba uzi ko hari ngewe wanyibagiwe hagarara hasi ngiye kukubwira ibikoresho byanjye ngura aha ngaha byose mbibona ubuze kuwumena ubuze kuwukura ngwino hano ca hano ni isoni iki gicucu ndavuze ngo mpeze umuhoro wanjye hano cyangwa ngo nagurishe bazeti oya bazeti Reka bazeti wawugurishije papa niwe wawugurishije ku muhanda ntabwo ari wowe nyine tigwani ihangane nyine tumushishishe ntabimenye reka nigendere uguze uburyo urabyikemura umama nkorede nta muhoro nigize ngurisha ngewe nawuhaye nde nyine nawuhaye nde wa mukobwa ngewe warawusi nakumanyuza ubujyana wanze ukankubita urebe wena nubwo waje ngungurire urangije baza hari wenda mushobora kuba muzi ngwino hano ubwo singura nabi muze hano nta n'isoni ako papa ngewe kamubwise ko no kuva yari mwanjye turamwe ngewe nsangiye namwe ibikoresho papa reka nkubwire ino nyana itonde ino nyana yimbwa narayibwiye ku cyumweru niwe yabihaye umukobwa w'inshuti yiwe muremure papa reka mubwise ko no kuri sote wabihaye vugano watanze ibikoresho oya ibyuma papa itonde watanze ibikoresho navuga ibikoresho byacu oya nambwira ahantu yabishye papa ngenda gufasha tugikubite kibanza kibwekeka gufatira nkoni ndafata igiti nakagita badushirasiyo gicucu ngira umuntu wajyanye papa nene kuba bijyanye watanze ibikoresho uretse papa wanditse papa ibikoresho byanjye biri he Edi watanze ibikoresho by'abantu niba njegera nsakamanze mwica urocamanze mwica urocamanze nkwerekeye itonde gatoya gatuma nje n'ahantu nziranye nawe n'uyu mukobwa papa zero wa mukobwa babiguze vayo hano bisobanura papa niwe yahaye umuhoro naringarutse ngo umbe bya bindi ugaruka abihuye nyine mu bikore aje gutwara ibyuma papa nyumvira aje gutwara ibindi byuma narinze ngo umpe zanjye mani zindi wambwiye ngo nzagaruke kuri dawa databwe komera sha komereza oya Edi muhereza urocha hagarara twaguze umuhoro umuhoro n'utundi dukira none se ubwo umuntu mushobora kumbwira gute ko reka mbanze mbisobanure neza wewe wamaye gahunda yo kugaruka bishireho umucyo natwe bishireho umucyo twaguze umuhoro plato niba ari n'agasahani umuhoro amafaranga naguhaye nyavuga se papa none se kuri kubivuga ntabwo wamaye gahunda yo kugaruka badushira hano ayo baguhaye yose nta n'ikiyona kivuye ndabona nazi ibyo murimo reka mbi nari ngarutse kubivuga nta n'ikiyona kivuye ndeba murimo mucamanza mwiriwe muti ntereza hano turaragushaka mucamanza komera mujyane muri ya gahunda uri mu kavuyo sera mbona hano natewe n'urugegera rw'urusamba komera rata patoro uri mu biki se n'umuhungu wawe nene uyu muhungu wanjye se Vona umuheto dore ngasi maranga ko tarayanjye se papa siba chama uri mu biki mana jagasani muchama wishumu muchama wishumu